Vava serious. Ndagukunda kandi ntabwo ari byawe n'ibyo bavuga ngo nkugukunda bisanzwe nkuko nkunda abandi bose. Ndagukunda kuburyo ni icyifuzo cyanjye. Nifuza yuko wambera madame setu. Nicyo cyifuzo cyanjye. Kandi buri abasanga hari ukuntu Imana ari njyewe yaguteguriye. Ugasanga buri hari ukuntu Imana izabikora kwaje. Ukabona ubaye madame yacu. Kandi ndakubwira. Ese abantu mu cyaro muzi ko byo byo bigabiso twebwe twabikura nakirima ne yambe Yes, reka njye ngore zikaza ukunda gukyana ibiganiro bya Funny TV show umusi ku munsi. Ndagushimira wowe udukurikira uri hanze y'u Rwanda, ubwo ndavuga wowe mu diaspora nkanagushimira nawe udukurikira uri hano mu Rwanda mu mpande enye zitandukanye z'igihugu ndetse no mujyi wa Kigali. So, uyu muntu amaze kugera kuri mikoro za Funny TV show nta wundi yewe ninjye wanyu umuhungu w'abanyarwanda T-Bless na none on the top T-Boy TB Swag baddest bad boy. Bombo class ya Kuba bad top ambassador sound the machine on the mic. Release no release your blessings over blessings. The top hustler Mr. Humbleman the top vibrator umwite ukushaka undi bade so nyarwanda nk'ibisanzwe yamaze kugera kuri Funny TV show turigiye gukora ikiganiro kino episode yacu rero muri habona imbere abantu bameze neza cyane neza cyane neza cyane no murabona yaka mwana kukajika no video bivuze katakinywa utuntu dusembuye cyangwa satakinywa ibintu bisembuye imbihande yiwe hicaye hicaye vava naye musangwe mu muzi muturinete twiza cyane yashyize hakagofero yakongeyeho ariko kunyambaro yabo urabona ko wagira ngo bajyanishije kamera mara buze kugenda bimfashamo niba cyane bambaye ibintu bya black ariko ku kaboko niho hantu wenda asa nk'abatandukaniyeho neza umuntu bitavuga ngo asigaye ngo afite akantu bita ngo kubumviriza cyangwa se kubahera habona no kuvuga ngo utuntu tuduherene yadushyizeho maze kudushyiraho utuntu tudukufi n'iki n'iki byose agira gutanagaho ibintu byose bimeze neza cyane gatanu kuri gatanu so yaka mwana warukumbuwe ahangana n'abanzu usuza abanyarwanda oya ndasuza abanyarwanda muri rusange ariko nange mu by'ukuri vava bitewe n'urwego mukundamo urwego mukunda mwe nari mukumbuye cyane ndishimye kongera kumubona okay tubari mukumbuye cyane mu bita Vava Valentine byanga bikunda nawe yaragukumbuye niyo mpamvu nawe nagize amahirwe yo kuba mwese nabasha kubahuriza hamwe kuri ino episode y'umunsi wa none rero reka Vava ubwigira ijambo rimwe gusa ukubita yaka mwana mbere yo kugira ngo twinjire mu kiganiro cyacu nange nari mbakumbuye kandi iyo ndi hari inyamasheke ndabakurikirana ndabakunda kandi ndabishimira ariko se Vava wajya ukumbura njyewe njyenyine koko oya abantu bose ndabakumbura ari mama bapampe ari bande bose abanyarwanda bose muri rusange mba mbakumbuye nyine ngira harangagira irungu none se ikibazo ndikwibaza ko n'ubu uri gushaka kuzana akantu ko kumwikuraho ndakubwira ngo ugira ijambo ubwira yaka mwana mubwira akajambo narimba kumbuye bose muri rusange pe nabarebaga bose ari mama pampe ari bayaka ari bande bose nyine narimba kumbuye ariko gusa nyine nunguwe n'ukuntu baje hano nyine bayaka ari yakange kuko mbona araje ari mama pampe mbona araje biranunguwe gusa bora biragutunguye gusa ngiye ndashaka kutugaruka ku kantu kamwe ku kantu kamwe ku gapoint oya ngiyewe ubushize vava namusabye urukundo kuri excellence vava arangije arambwira ati wewe nimushaka kunkunda nyabyo nimushaka kunkubera umugore uzabanzure kinzoga dore uyu munsi ri kunywa kano ubona kuzongera kuyinywa ya kano oya kubera urukundo ngukunda naraparitse rwose wumva rero merisi mbaye ngushimiye nuko nta kiza kinzoga pe ariko ukayinywa nyine ku karame ngiyo yari password yo kugira ngo umuhe urukundo ubundi ubwisure umuha cyangwa oya hari ryari kunjijisha akaba ari bukanywa none ahaguze byabanza njye mperereza n'umwe urabanza ugiye gute njye mperereza ni kuri romaneko
ubuyaka mwana ntagiye kukwibutsa wa musore yigeze guteta kugura igiswahili ngo nakupenda vava iki niki ntaba giye kumukubusa umwe w'inyamasheke ngo ntago yamunyebutse nabakongo mani bari yarega ariko rero na none nabakongo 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 isoko ni nawe ucuruza ingombe urabizi ngoba ngo abanyarwanda turabakunda mufite ibiryo dukunda perezida wanyu kabisa ni mu rwanda iki se turamukunda ufite amahoro kabisa ngo batakubeba muri kongo bakutombe sana sana Ni akonda bari kumwe bari kumwe bakunda cyane. Nta bana beza by the way nabo. Eh, nuko uvuga? Usigaye usigaye uzi n'icyongereza. Nzaba ka ka by the way. Eh, ni soko no abari baje kugura. Ni kuvuga ngewe nago nashora kubivuga mu Kinyarwanda. Ngo baragukunda cyane ngo barakujyana muri Kongo ngo bagutunganye bagutengeneze cyane ngo bakuvange inguni zose bakuvange nabagize ngo wowe ngo bari kugukunda gusengwa kujyana nyine ngewe wahera twa era byinshi ntago mbyumva ubonye ukuntu yajamba uyu munsi wabibonye cyangwa wabiranga ari warangari imikufi n'iki oya uyu munsi Vava ariko n'ubusanzwe ndabivuga ndamukunda vava mu rwose vava iyitari niyo yangiriye uretse n'imyambarire ngewe vava mukundira itaye ye ndamukunda hasije iyitari niyo yangiriye Vava ntabwo ari maneke cyane vava ntabwo ari mugufi cyane vava ntabwo byibushye cyane maneke se ubundi ni arengeje urugero maneke ni ugutuka maneke ni twa dukobwa duto duto tunanutse dufite akabuno gato kandi ngiye nkunda nk'uko kwawe rwose afite akabuno se ni twa dutukura cyane vava afite ikibuno ntabwo afite akabuno cyangwa yacyambariyeho nawe urahumva ko atacyambariye vava afite ikibuno cyo ntabwo nyarambara amagare se y'ibibuno ngiye yacyambariye ko urahumva se ngiye none se kora ukora n'inuza nyine ariko risanzwe akakora ni kariso y'ikibuno akakora kari magare se y'ibibuno arahenda arahenda urahagurutse ndwo wabyumva neza kuva ko ntacyo yambariye yego vava bihenda mu ruhanda rumwe vava mbabare rumwe Vava kubera iki ngukunda cyane ndabizi se ntago mbizi n'ukuri ariko ni byiza pe burya kwangara n'ibibi yaka ngiye mba numva nta muntu nakanga muri njyewe ngo nazagushukashwa buke buke wivugisha ko akagutura hasi shaho ngo kuri vava biracyagaje uburyo ngukuri mfashe iki nikoreye amagi komeza shaho wivugisha ko akazagutura hasi akamwana wora ngo oya mutura hasi se nzagutura Mutura hasi ni umufuka cyanza arifata. Yego aracyangwa ndi gitero. Ni kirojo neza bari ikoresha. Mutura hasi ariko kubera iki yakura. Oya ndinda kugutura. Ndinda kugutura hasi uriramye. Nziramira. Iyo wirambitse ndinda kugutura hasi iyo wirambitse neza. Ucitura hasi. Uzambika hasi gake gake. Nuko yakwirambika ariko byari ni wa ngo gutura hasi. Nzafite ku ngufu se ndindimba. Ndimba tisa ni ufata ku ngufu. Yafashe ku ngufu bamaye ku buntu. Abari ku mubeshya. Yafashe ku. Yatuma tugotse gato cyane. Ubu uyu munsi wa none vava ari hano mu mujyi wa Kigali ariko yari amaze iminsi yibe yo ngiyo za nyamasheke. Sibyo vuga ngo ndigisha arakumbuye wenda muri Kigali wowe iyo wavuye mu ntara yamini wagiye mu ntara ha ibintu wagiye hari ibintu wagiye kumbura none nawe ndagira ngo mumbarize neza bitewe no kunuza uko nsanga umunzi mu byukuri yarari nahanga yamaze iminsi atari Kigali yarakumbuye iki ngewe se ibyo mba nkumbuye biba ari byinshi ariko nkunda gukumbura abafana banjye gusa muri rusange
bafana niwe nkumbura wenda nk'ukumbura na ba Eliza na ba Yaka nabo nka bakumbura na babona kuri YouTube nyine nkumva nkarambare babukari ndabuke nkarambare banyine nkumva nyine nkumbuye Kigali ariko baba wazambaye ariko ko tugakunda ni nyabyo ngiye no kugira umugore wanjye ukaba umugore wanjye nyine uzabanzura ko inzoka ukavana nkakujyana no mu bindi bihugu no muri Amerika no muri Amerika uyu muri Amerika nta nubwo ari mu ijuru ari nubwo twagena za Zanzibari tukigira hariya za Nairobi no muri Zambia cyangwa Zambia tukagenda ariko tuvuye n'i Kigali tukagenda no mu bindi bihugu tugaruka mu Rwanda nk'abadiaspora nk'abandi bose tuzabivugana gake gake yakamubona n'ukakora tuzabivuga kuva wazamba berukanda kongukunda kandi ngukunda nagize amarwa ko bafitije kusa ndi kwibaza umunsi none se mwari mwavuganye kugira ngo mwambare imikara byageze n'ibintu byikoze ese mwabipanze uyu munsi usobanuye iki kuri mwebwe nange byancane mwebwe se mwebwe mwavuganye mwambara ko boye nuriya ni ibisanzwe ko boye yambaye buri yase ha yiraze niko ni ibisanzwe yabayitikota bibari bibari bisanzwe ariko se vava buri hari azanye mushi cyari mu rugo wanyu ukumva ukuna kwitaba buri ya washimbira vava krame yaka ndoza kubaza buri hari anye mushi na ntanu umuntu ntanu mutipe wabo hari mwaba mukundana umva yaka ngiye na ngiye ngira nkundana we ngewe mukundana apana ibintu byo kuba gusa ngukunda abantu uko nabandi bose bakunda abantu agatipe mukundana mbese mva na muntu numwe njya nkundana nawe jewe ntawe hawe ndase ndagira ngo ngize amajwi yo kubona vava nyuma yasaga zagiye ziba ndagira ngo umunsi wa none nagize kukubaza ati se vava mbwiswe kuri kuzima hari ikintu nshaka kukubaza ku bintu byari bimaze iminsi biba cyaswe mu gihe bimaze iminsi bivugwa hanze anga ku mbuga nkoranyambaga utwemereye cyangwa se uduhakanire icyo kibazo kiraza kubazwa na Yakamwana yamako kibazwa na n'ikimara kubazwa na Yakamwana ibindi tuzaza kuza kubyimenyera neza reka nkorohereze ndabona ufite ubwoba bwo kuba wakibaza reka nkimubaze ukimubaze rwose vava karimo agakize agake bakoze bebe kabaye karimo subundi haba bitwaye iki ako nuri kureba dore imbogo yaje bari kano kuzamura amakiti abantu barara ijoro rimwe hari ngo asogera gusubira iwanyu nyama hari abagize nko muri leta z'umwe zano aho kare ubundi yagiye ndakora naracomotse iki abanyakigali babyanza kaya kwirebera aho ndi nyamasheke umfumba si ijoro rimwe nani ngo azongera gusubira mu rwayi tukwami wanje muri geto kandi mba muri chambrete nge wazongera gutasa nakubwiye wa buriya nese badoro kase ko bari bapostinze bameze nk'abatwite bo barabyaye kari karimo bari batwite dore imbogo uzaricenguye ngusa muzisha ese ubundi mbona twiteho hari ishyano rya cyaguye ko bakoze inkuru ngo abantu bamaze gushatse kwemera cyangwa ushatse kutwemera ko bakoze bwombo oya nyine kwa ko bakora inkuru ngo umuntu aratwite atanagire ngo yego cyane namutse ubaye unatwite ari ishyano ryawe ari ishyano ryawe umvane atari inkuru zarabaye nyine nanjye nkajya mbyumva mbona yuko kare nawe mbona ufite ikintu cyo ako shadore imbogo nubwo babivuze kuri nge naratekereza nkavuga ati mana yaba ari ngi wamuteye sha nakwigurira icupa wakigurira kana kubera iki se urukuntu ngukunda ayere n'icyuki barabeshya nyine baba bari gukora inkuru rega z'amafoto n'abantu batakuze bari gushaka ngo views oye gushaka views ndagira ngo mubaze ikibazo kimwe njyango nawe mbona ikintu byo guhinduka by'umubiri wa warahindutse warabyibushye ikibuno cyaraje umugani wa Yakamwana ngo cyaraje niwe nawe mbira ngo akore hakambira ngo yumvishe ngo atari ikigurano nase bende kibuno kigurano kibaho cyane bigarizo babambaye Nesu gwesu cyambare. Yewe na unye nyamba nyikunda. Ari kujya cyambare mwana. Ude kare kashu. Urakiza ari. Nacyo nsinzi na nana kibona. Eh? Yaka. Niba ari kigura cyangwa atari kigura byose. Oya ngewe na. Unye aje kandi kunda nkabona abantu ngo babyambaye ngo byahengamye. Ukumukora ukumva ko ari kigurano. Undi wa mukora kumva ko atari kigurano yabaye. Yeneze kugera ahantu mbisanga muri dusha ahantu bimanitse habagabo kubwa. Eh. Bira bikarisa. Ndase baramimesa. Ubwangu gihande kimwe aba hari akantu kameze nk'agafuma kameze nk'akamatera ku ruhande rumwe rw'ikintu no ku rundi ruhande hari akantu kameze nk'akamatera haba harimo agafuma mbese ni ubundi birabe barebe icyo ubundi kwa n'ibyo byambara ukabona biri kugaragara duhereza ukuri ahangaha
kora kuri Vava umbwire ko ikintu cyaba yacyambariye niyo nimba nyambaye tugaruka tubwiza uko areta kuva we musake neza umbwire ko kirimo gwa uburenganzira musake nimba nyambaye oya musake umbwire ko kirimo gwa uburenganzira Ariko urabona buri abakozi bo mu rugo abakozi bo mu rugo ukodesha kereke pare ku gipangu hari ukuntu nyine twagiye tumenyerana gake gake akajya nyeranje kwaje nakunyishyuza ubu nukuvanga icyo kizera nawe ufite icyo kizera kuri Vava icyo kizera uragifite oya Vava we Vava nyine azabitekereza I'm going to go to the house. Urukumbuze rurashira cyane rwose iminota ingahe nyinshi makomana ariko nyinshi ati nyinshi sansa byari bimeze neza cyane noneho ngira ngo uri mu gusezera cyangwa uri gusezera abakunzi ba Fan TV show ndagira ngo ugire amagambo meza ushaka kubwira abavuga nagira amagambo meza ushaka kukubwira ubundi ngo njyewe amagambo ari romantike pana nabintu nabintu byo kujya kure njyewe Vava umenye yuko gusa njyewe akamwana ngo ukunda kandi urukundo ngo ukunda ruri hano ku mutima wawe ni izina ry'Imana njyewe mbwire n'abanyarwanda muri rusange Vava njyewe bamenye ko ngo ukunda n'abatabizi babibone babimenye Vava serious ndagukunda kandi ntabwo ari byane byo bavuga ngo nkugukunda bisaze nko nkunda abandi bose ndagukunda kuburyo ni ikifuzo cyanjye nifuza yuko wambera madame setu burya nze nabi setu nicyo kifuzo cyanjye
kandi buri abasanga hari ukuntu imana ari ngiye yaguteguriye ugasanga buri hari ukuntu imana izabikora kwaje ukabona ubaye madame yaka kandi nakubwira abantu bwo mu musinzi buriya ugize amahirwe ukaba madame yaka wabutombeye umugabo mwiza ukakora inzoga n'itabi Araba ari hanze ndetse n'abari mu gihugu imbere no ku nkengero z'igihugu ndabakunda Urakoze cyane ndayamaze gushimira rero urukurikira ibiganiro bya Fan TV show umunsi ku munsi ntibwo se none tibwo itibiswe gabades de bible nk'ubisanzwe uba kubakubitira ibintu bya danger babiri gutwika umunsi episode yacu twa dufite Yaka Mwana ndetse n'uwo bita Fan niba wakunze kino kiganiro gira ibitekerezo dusigira muri comment kugira ngo tumenye ibyo tuzakosora tugire ibindi tuzongera amahanga mbese mu biganiro byacu umunsi ku munsi the badass wa Nyarwanda stay on your touch.